Studio za Isibo FM 98.7 n'ibice 7 nizere ko aho muri hajya hatandukanye mwese mumeze neza cyane kandi Imana ikomeje kubito kandi ikomeje kubarinda acyane cyane cyane jiha yes salama meze neza eh cyane vugishukure sasa rero sasa lena nubu nitwa tuvuga ngo ibyanditswe dufite ibyanditswe Hey, man, man, muzi umuntu tugiye kwakira ejo twatangiye gahunda yo kwakira bamwe mu bari kwiyamamariza ku mwanya wa kandida depite ku ruhande rw'urubyiruko ariko noneho bigenga twamaze kumenya umubare urimo n'ibiki noneho tukumva imigabo n'imigambi Ya hanyuma rero nimutwemerere twakire mana nyagasani twakire umuntu hano ahubwo murahari muri tayari cyangwa tugende ah hirya hari sare twakiramo nabandi bantu da tujya mu ruganire hanyuma rero tugiye kwakira umunyarwenya sam ariko byimbitse agiye kutwibwira samu ninde mbega tugiye kuganira turamufite turamufita mubaze icyo ushaka kandi noneho uretse na kumwe kwejo nkeneye kubumva uyu munsi wa none tuguhaye ikaze sam urakoze cyane jihad na emi ndetse na krizo mwaramutse cyane mwaramutse umeze neza Bintu nibyacu. Hey! Hey! Ariko. Ari na masiri please. Eh. Okay. Niko gahunda ibitega. Gahunda ka. Gahunda nuko girinyota. Ego. Okay. Niyo gahunda ihari. Ndabasuje cyane Jihad na Emi na Krizo. Nishimye cyane ku butumire bwanyu. Murasa neza nishimiye kuganira namwe. By the way mufite show nziza cyane nanjye ndayikora urakoze cyane yego sa umeze neza yesa shimwe ahimbazwe ehe umeze neza cyane cyane rwose hanyuma rero kuri uyu munsi ukuntu tugiye kuganira ntibisanzwe ariko nanone birasanzwe yego ni ukuvuga ngo turava mu gisata kimwe tujya mu kindi uyu munsi ntago turi buze kuganira ku kazi mukora ko gususurutsa abantu kubasetsa ahubwo tugiye kujya kushingano mwabonye ko mwashobora gukora mukafata iya mbere mukiyamamaza ku mwanya urubyiruko mu badepite bigenga ugeno no kutubwira wiyamamaje nkande akoze cyane mbere twanza twibwira abadukurikiye kuko hari umuntu ubugifungura radio yiwe amazina yange nitwa Mucyo Samson ukibugesera mu ntara y'Iburasirazuba mu murenge wa Ruhuha nyiranga benshi wenda barahazi niyo centre mvukamo rero ndi umusore ndi ngaragu ndi hagati y'imyaka 20 ndetse na 30 ibijyanye n'imirimo nkora Jihad yayivuze nubwo tutari wigarukeho cyane ndi umwaktere akaba ari njye CEO w'itsinda ryitwa Zubi Comedy ariko uyu munsi nkongera ngo tuganire ku rugendo rwanjye rw'umurongo ugana muri politiki aho mvuka rero Jihad sinabitangiye kera yego yarange ejo bundi nibwo nabishyize hanze umuntu abantu ati uyu musore se buriya yagira ishuri bijya se hari seriye bigeze ahangaha mu by'ukuri ahantu mvuka bo barabizi kera njye ntago nagira amahirwe yo kwiga gardienne cyangwa amashuri bita y'incuke none muri 2016 naje kubona filimi isanzwe ijya muri festival nyikinamo kwa kundi rwose ukintu ugerageza bimwe abantu baba bagikunda ibintu yikinyemo filimi banini cyane yego icyo gihe baduha amafaranga kuko urumva ngo nari nyirangiza secondaire bicana na muzenda ambwira ati se aya amafaranga aho kuvuga ngo tuyagure ikibanza nta nubwo yari menshi cyane nta kintu twakora cyagirira umumara hano dutuye avuga reka dushinga gardienne papa ati ibyangombwa byawe nibyo bigoye ariko icyo gitekerezo ufite ni inyamibwa rwose turatangiza dutangiza ishuri twatangiye nanjye nigisha twatangiranye abana batanu twigishaga abana b'abantu batishoboye tukagira class ya kabiri y'abantu b'impfubyi abana badafite papa na mama
ya gatatu bari abakobwa barabyariye wabo bazwi nka single mothers bagatereranwa abana babo bigiraga aho ngaho kubona muri iryo shuri mwashinzwe na papa muri iryo shuri uravugisha ukuri mufite ikigo cy'amashuri nigishaga muri baby papa nawe ari muri apa okay tugategura ikigishwa ndi munsi tukagaruka tukabigisha ariko mbibutsa ko buriya n'ubushobozi rubyiruko rudukurikije jihad na imimi ntago nari narize uburezi yego ariko ikikurimo kiruta icyo ufite mu mpamya bumenyi ikikurimo wowe bo turarikomeza ishuri rigenda rizamuka gake gakeya tugenda tubona ababyeyi kubuntu abantu bigira ubuntu wow umukecuru nawe yagatetse agakoma kugira ngo abana gumye bagira imbaraga bajye bagaruka ishuri turarikomeza muri aya mafaranga turarikomeza 2019 riragoka cyane yego Emily Vent Imani duho mugisha tugira ibyumba bitatu ariko aho turakodesha ubwo yego ariko ubukode bwo mu cyaro ntago babugoye cyane 2020 nibwo nagiye ku president wa mushinga mu ONG tubona abantu bemera kudufasha yego jihad twabonye imana tubona amaboko y'abantu baranshyigikira barabyumva akarere kahita kaduha icyemezo cy'agateganyo cyo gukoreraho turakoze ishuri rakomeya muri 2021 tugira ibyumba bitatu abana batubana benshi bageze abanyeshuri bagera muri 300 yego abana batangira kuba benshi twita dushyiramo abarimu babiri nibwo nari ntangiye ubuzima bwa kariyeri muri Zubi ngomba kuba ndi Kigali ariko nkanyura yo nkareba ni Bugesera ishuri yo muri 2022 ryaje gukura tugura n'ubutaka wow tubifashijwemo n'aba baterankunga bacu yego tugira ubutaka bwacu 2023 twasohoye abana 600 bajya mu yandi maprimere wow bajya gutangira P1 ahantu bari baradushimira aba bafite batubwira ko ari abana beza bafite discipline bafite umurongo numva rero ndavuga ati ibintu ntago byagarukira nimba umuntu ashaka gutekereza ikintu nk'icyo akagikora kikabaho turi muri leta nziza leta itanga amahirwe ndavuga igihe hazaba ari amatora mba mu buhanzi n'ibyo z'ibibazo bagira ni nange uzi ukuntu Imana irerwa cyangwa abayishora nzagerageza ntange kandidatire mu rubyiruko kera kabaye jihad na imingira ngo mwabimenye mu bandere twarabibonye muratungurwa jihad yarampamagaye nk'inshuro 400 nibyo byabindi rero ikikurimo gihora kikwirukamo numvaga hari uruhare ngomba kugira umusanzu ku gihugu cyanjye kandi nkunda nkaba nafatanya n'abandi tugakora ubuvugizi yego cyane muri yuba mu kintu jihad ni nk'indwara bubizi mugani wanyu mugira ijambo mujya mukoresha ngo mu mihanda muri iyi mihanda iyo irimo hari amakuru ubuzi gukora ubuvugizi biroroha by'ibintuze so you talk from experience ndahita nkandidatire abantu babyakira neza ndabashimira cyane yaba ari abo mu bigo byikorera ndetse n'abo muri leta batwakiraga ndashimira neke yanyakiriye neza cyane na bagenzi banjye urugendo ruratangira campaign tuzirimo twahereye mu mujyi wa Kigali ngirango mwarabibonye tugira Rwamagana kuwa mbere tuzaturi Musanze kandi twiteguye gutsinda ibijyanye n'amashuri muri université n'izi bijyanye n'itangazamakuru na communication muri université y'abapadiri isekanyira murayizi y'imuhanga ariko ubwo urumva nize no muri Mount Kenya benshi barahanze ariko hari niho nagiye gusoreza bitewe nuko hoho baguhereza bachelor degree cyangwa ubwo urumva ufite nyine mugani w'abanyarwanda ni lisansi soje rero muri masters muri iterambere n'ubushakashatsi muri Université ya Kigali yego okay ndibaza abantu bamaze kumva none icyo twabajije ngo wiyamamaje nkande wumvise ko atiyamamaje nka Sam urumva yiyamamaje ntago yiyamamaje nka Sam wo muri Zubi Committee yiyamamaje none nka Sam Samson cyane mucyo urumva noneho afite nibyo yakoze uribaza ushira ishuri ryigisha abantu eh batakwishura abantu twe benshi twize tutarabanje muri materinere cyane arena kanu yavuze kimwe jihad abo bakobwa urana nyimba bashobora kumushuka ari byo mwavugaga ejo ni mu kiganiro nabikurikiye bakagushukisha ubushobozi abo bamama babarabyaye abana cyangwa abo bakobwa bakabyara bakiri ingaragu twahise dushyiraho umushinga wa single mothers wo kubafasha ndakumenyesha ko fezi ya mbere twigishije abantu imashini bagera muri 30 tubaha certificat ubu buri muntu afite imashini yarakora yego aba kabiri barimo bariga gusuka wow ndashaka ko muzansura rwose yego aba mama kwa kundi abakobwa bagiye byo kubyarira iwabo bagatereranwa bitewe n'imiryango bavamo cyane wamuteye yonda ntamufashe twahisemo kubigisha umwuga ndetse nabo bana babujiha bakigira ubuntu wow bakigira ubuntu tubaha breakfast
kweri uniforme uko muri ko giye mwigitanye yes imipira na uniforme shimira abantu bampaye amaboko no kuri turashimira leta yacu ni nziza RGB ejo bundi yaduhaye certificate ihoraho twari tuyikeneye kuko kugira ngo tuzubake primaire nuko tuba dufite full certificate twakoreraga ku cyangombwa cy'akareka bugesera nabo turabashimiye cyane baradufashije rero urugendo rurakomeje umwaka utaha guhera mu kwa gatandatu ndaba natangiye kubaka primaire yuzuye ndakurahiye n'ibyumba bine yego rero abantu benshi banze muri image ya comedy barabyumvise baratunga rero mbasaba kantu nk'abashuba bakuru na Jihadi na Emmy na Krizo uzansure oya tugomba kugusura hanyuma rero uretse ibyo wakoze yego hari ibyo warebye ubona ntago birakorwa ari nacyo cyatumye utanga kandidatire ese nibikurimo cyangwa nawe ni politiki ari kukwakamo iri mu ruturi ugiye kutubwira noneho imigabo n'imigambi ufite uramututowe muri iyi manda y'imyaka itanu ibyo wakora nibike kuko ibyo aribyo byose hari ibyo wakoze noneho hari ibyo wabonye bikenewe nibihe urakoze cyane Jihad ku kibazo cyiza kuvuga ngo politiki iri kunyakamo nibisanzwe n'ubuzima ngo harabi ituruka mu rutirigongo ikahinguka mu mavipfu buriya politike cyangwa leadership ni ubusobanuro buto cyane ni ugufata inyungu z'umuntu umwe ukazibyazamo inyungu rusange z'abantu bose Jihad ntiwirebeho ngo uvuge ngo uriya muduga wanjye ahantu nshahara umuhanda mubi birabinyicira imodoka ahubwo ukabirenga ugatekereza ku bantu bose muri kumwe kuko iyo muri kumwe murashobora yego so rero ibi bintu sinabikora njyenyine urwo rubyiruko nifuza guhagararira barize hari n'abatageragira amahirwe yo kwiga ni icyiciro tugomba kubanamo bakamfasha nanjye nkabafasha nkababera intumwa nkuko tubizi rero depite aba ari intumwa ya rubanda n'ubundi bimwe rero mu byo nenda gukora harimo guteza imbere imibereho myiza y'urubyiruko buriya imibereho myiza Jihad ntiyashoboka abantu bativuza tugira ikibazo ngira ngo murabizi nk'ubu naje Kigali nahise kwivuza ndivuza ijana kuri indi kandi urubyiruko mujya mubibona ibintu bya mitiweli ni byiza barimo barabyumva ariko abenshi ntibarabyumva mu gihe nabangiriwe icyizere nkatorwa aka kantu niko mpita amera rwose urubyiruko rugomba koroherezwa kugira icyiciro cyarwo mu kwivuza yego mu kwivuza rwose mu bwisungane mu kwivuza bakoroherezwa urabona iyo wikura kuri famiye biragoye sinzi niba mubizi narabigerageje biracyagoye bakoroherezwa kwikura ku muryango rwa rubyiruko rwumva politiki nzima igihugu gifite n'urubyiruko rumeze neza rukora siporo ikindi hagomba kubakwa ama complex center ya siporo mu turere nibura muri buri murenge akaba arimo icyo nakwita nk'ikibuga cyangwa complex center yo kwidagaduriramo ibi twita nka maison de jeunes sibyo icya kabiri ikintu gituma urubyiruko ruva mu cyaro rukaza i Kigali Emmy turabizi na Jihad na Krizo ni akazi siko bimeze nta muntu wifata avuge ngo nkunze i Kigali nkunze umujyi twe ni ubushomeri turabizi neza kuri icyo kintu rero mu gihe nabangiriwe icyizere nkatorwa nzakora ubuvugizi dufitiye leta nziza kandi ikunda urubyiruko iruha n'amahirwe niyo mpamvu ishyiraho biriya bigo byose nka za BDF ariko njyewe nzakora ubuvugizi nibura muri buri karere leta yubakemo inganda eshanu izo nganda eshanu urubyiruko ruhabwa imirimo muri izo nganda ni ibintu bishoboka kandi byumvikana umubare w'abazi Kigali uzagabanuka icya kabiri nzakora ubuvugizi mu gihe nabangiriwe icyizere nkatorwa bwo kuvuganira urubyiruko hongerwa icyo bita vocation centers cyangwa za VTC bino bigo by'ubumenyingiro urazibona ahantu biga gusudira kubaza iyo urebye mu karere ubushakashatsi nakoze abagiye bafite ibigo byinshi bafitemo nk'ibigo bibiri urabona ntago ari nk'ama IPRC n'ibindi bigo ushobora kwigamo for short course kwigamo igihe gitoya kandi ikindi urubyiruko rugomba kwigira ubuntu yaba ari abarangije yaba ari abataragize amahirwe yo gukomeza kwiga nibura muri buri murenge leta igashyiramo ikigo kimwe cya vocation center ubwo buvugizi nzabukora ibyo bintu bizagabanya umubare w'abantu bakennye muri Jihad yimirije ku mwuga ntiramburura niko bavuga cyane umuntu wize umwuga aba yize umwuga kandi turi mu gihugu
murabona WDA turi mu gihugu cyumva neza ubumenyi ngiro buri umuntu wize gusudira n'umuntu wize science amahirwe yo kubona akazi ntagaramwe wa muntu w'umwuga nta kintu bimusaba kugira ngo azakorere jihadi imbaho ejo mukorere amadirishya meza ejo mukorere parafo rero nibura mugena abangira bikezere nkatoro nzakora ubuvugizi habe vocation center muri buri murenge habe hari imwe kuko ubu kugeza ubu buri karere gafite ebyiri icya gatatu rero ari nacyo cyanyuma ari nacyo kiza mu gisate cy'imyidagaduro yego nzakora ubuvugizi mu guteza imbere impano muri ya jihadi impano n'ubutunzi tubyemere impano n'ubutunzi ngira ngo nabemera cyangwa bafite agakiza barabivuga ko itarano muri imana iguhaye impano urabona mwese muri hano kubera ko muri abanyempano muri impano igukoresha ibintu bitangaje rero nzakora ubuvugizi mu gihe nabangira ikizere cyo kujya mu nteko ibijyanye n'impano ndo munyempano mbana nabo nzi uburyo impano irera umuntu nzi n'ibibazo biba mu bintu jihadi nzakora ubugizi ku bintu bibiri icya mbere ni ukongera icyo bita ama incubation center urabona mu Rwanda turacyafite maison de jeunes zimwe ikaba iri mu karere tuvuge nk'ibugesera iri Nyamata gusa none si Nyamata niho hari impano gusa ku ruhuha ese wa mwana uvuka kamabuye ntizihari ngeruka ntizihari hano i Kigali turasanga rafiki aha Nyamirambo umuntu uri kinyinya nta mpano afite ese kugira ngo ahagere arahagere ese afite ubushobozi bwo kugera Nyamirambo cyangwa kugera kimwe muri konyumba no kuvuga rero ikintu nzakora ubuvugizi leta izongera ibigo by'urubyiruko yego ku buryo muri buri karere hazaba harimo ibigo bibiri birahageje rwose dutangira nicyo kintu yego byorohereza abantu bose kugerayo icya kabiri bigomba gusohoka muri bije ya leta buriya ziriya incubation center maison de jeunes zisohoka kuri bije y'akarere bije y'akarere nta kintu kiba kirimo rwose nzakora ubuvugizi habeho ingengo y'imari ya leta ibijyamo kuba maison de jeunes hari uri umuhanzi nta studio ihari nibura hagakwiye kuba hari platform y'ibyo guheraho niba ari umwana ukunda itangazamakuru habe hari akantu k'aga studio gahari gatoya ikindi kari bubwira abo bantu bari muri maison de jeunes niyo yaba ari kubwira abo bantu bari aho muri maison de jeunes hubakwe abatoza babifitiye ubumenyi babyize banatoje buri impano si ikintu umuntu wese yakubonamo hari umuntu ukora akavuga ngo nta mpano ufite bitewe n'uko atari kariyeri yiwe jihadi yayireba akaba ati yo uyu mwana yabagaho impano yanjye emi yabirebaga akaba ati ruka disikaro hazashyirweho abakozi babiri bahoraho baba abajyanama b'abahanzi impamvu y'ibyo ngibyo n'ibindi ni ugukumira n'ibyaha bibera mu buhanzi turi mu gihugu kimakaza iterambere n'ubuhanzi tunashimira leta yazanye Art Rwanda yagize ingaruka nyinshi kandi nziza yagize ibintu ishyira ku murongo ni ukuvuga iki yaduhaye na minisiteri y'ubuhanzi jihadi leta yacu ni nziza rwose ako kantu tukaba twakanyoroshya tugakoraho ubuvugizi kuko nimba umuhanzi w'umuhanzi ntatozwe ejo aramamara akaririmba ibintu jihadi ndakwanga kandi waririmba iterambere waririmba ibyiza igihugu gifite waririmba n'urwo rukundo waririmba urukundo hari indirimbo umuntu arimba ngo ibyuko urukundo rutakibaho urayizi ya Bravado indirimbo wumva ikaguha amarangamutima ukumva undi muntu rero ubuhanzi buraremwa ubuhanzi buratozwa hakwiye kubaho abakozi babiri b'izo santire ebyiri zizaba zarubatswe muri buri karere bareberera izo mpano zigakura bakavuga ngo fezi ya mbere irarangiye uyu mwana yifuzaga kuba umuhanzi akorewe indirimbo enye kuri bije ya incubation center azajya aherekezwa kwa jihadi ku isibo na emi bamupangire umwana akura ari mu murongo azi ubuhanzi icyo ari cyo azi inganzo icyo ari cyo uwo muntu rero umuhanzi si wowe ku giti cye buriya umuhanzi si wowe uri uw'igihugu uri umuntu munini wagira imbaraga wahindura sosiyete jihadi abo bantu banywa ibiyobyabwenge tugize nk'amakampeyini ya ba bushari na ba bitureyi bakaririmba indirimbo zirwanya ibiyobyabwenge bakajya mu masegonderi murabona nta ruhare byagira mu gihe rero ikindi cya gatatu leta irabikora ariko byakongerwa gukora ubuvugizi mu ishoramari mu buhanzi leta ikabwira abashoramari bagashora mu baritiste bacu hari amazina amaze kuba manini nimba uje mu rwanda mu byo bakwereka bakubwira ngo hari ubukerarugendo bakakwereka n'igice cya kabiri cy'ubuhanzi muri ubu buhanzi butunze abantu benshi ubu hari abantu 800 jihadi batunzwe na social media cyane nanjye ndimo 800 wowe mi jihadi n'abandi bantu mu mihanda 800 urumva icyo gisate cyarakuze cyane gikeneye n'umuntu ugihagararira mu nteko bariya abantu bacu bakuru hari ibyo batamenya ariko ngenda umuntu muto jihadi yamamagara saa cyenda z'ijoro akambwira ati do nk'abahanzi hari ahantu bajya gukorera amavidewo bakambwira ngo ntahemerewe kandi mu by'ukuri urakoze cyane uko umuhanzi yakora videwo hari umuntu uzayireba ari muri kenya avuga ati yo
kara kanatire kari keza Bruce Melody yakoreyeho yego kara kanatire The Ben yakoreyeho Kenny Solo hano yakushutingiye buriya izi views tubona harimo views z'abanyamahanga buriya ibyo bintu byongera ishora mari ku bukerarugendo leta ikwiye kubireba ariko mu nteko kubera ko nta muntu birebaho ubundi uba mu by'ubuhanzi amenye ibibazo abahanzi bafite cyane akamenye ibibazo amura cyakane nko dufite ikibazo ku bantu ba YouTube Jihad na M namwe cyara bagonze 2021 kuri YouTube hari amafaranga yego ejo bundi hazaho imisoro batwara 40% ubuyibyinjiye cyane abakora amafilimi bisa nkaho bagiye bacikaga akabaraga bari kurira ariko mugende abangirije kize nkaje nko mu nteko yego habaho buvugizi RDB ni kigo kinini cyare cyiza RDB kwandikira Google ikabwira ati gutya nyaboneka mutworohereza ads zizagaruka abantu bakabona amafaranga 40% 40% n'amafaranga menshi Jihad ibugande bo ntago babakatuye umusoro mu Rwanda baradukata ariko kubera ko nta n'umwe ufite YouTube muhariye ntekereza ko si ukubyirengagiza ahubwo ntibanabimenye cyane rero mugiye nabangira ikizere nkajyamo ikintu cyose kijyanye n'imyidagaduro turi kumwe cyinjiriza urubyiruko yes cyinjiriza urubyiruko ikindi amasoko ya leta aganisha ku buhanzi agomba guhabwa abanyempano hari ukuntu umuntu azaje akaza agatsindira isoko ryo kuzazenguruka mu turere twose two mu gihugu akora theatre zo kurwanya ibyo byabwenye mu rubyiruko wareba muri biography yize ubuhinzi yigeza akorwa mugiye naba nowe azakorwa profesiyo buri kintu gihabwe ba nyirati hazubakwa icyo kigo cy'abahanzi buri muntu aba afite statistike zivuga ngo Jihad ni iki ndakura emari muri ibi ariko ibintu Samu ari kuvuga Jihad unanabyumvise hari ukuntu bajya bavuga umuntu akavuga ngo gumamo aha narimo hari ukuntu nagezemo ndacubira uracubira hari ukuntu nko mu nteko usanga wenda barashyizemo wenda nk'umuntu wize wa mugana ubuhinzi kuko yarabwize akavuga ikijyanye n'ubuhinzi kubera kakizi yego ariko ugasanga ngo umuntu ngo ni urubyiruko wenda aje mu nteko ishinga amategeko ni urugero akora mu nganda runaka wenda akora nka hano wenda mu isibo dufitemo wenda nk'abantu bakora papier hygienique ni urugero wowe urajya kuvugira umuhanzi uri gukora papier hygienique ni promotion ukikorwa ni promotion ntuzi ngo muziki ushorwa mu gute ntuzi ese uyu muntu yagiye kuri tele akoresha ibingana gute yego rwose ese ayo mafaranga ari kuvuga ngo bamukata kuri YouTube ese bayamukata we yinjije muri make ibintu bigiye kujya bikorwa na banyirabyo kuko hari abantu bakora ibintu bakatwiyitirira nka za Nigeria Nigeria urona Jihad bafitemo abadepite babiri bashinzwe umuziki kweri na art n'ubugeni no kuvuga noneho bobore leta yabo hari ikintu kiza yakoze bobo bije ya art isohoka mu ngengo y'imari rwose ejo ubu niyo mpamvu ubona banaboye yujuje Rwanda Arena hari harimo abantu 80,000 muri abo banyamahanga ejo ubundi mwabonye Bruce Melody yagiye mu biganiro bikomeye muri Amerika nka Good Morning America ni ikiganiro gikurikirwa ku isi urumva Bruce Melody yagiye hariya umuhanzi si ku giti cye umuhanzi ahagarariye igihugu cyane rwose abahanzi bagomba no kubyumva bakabimenya buri iyo ukoze indirimbo mbi ugakora indirimbo irimo ibishego ugakora indirimbo itubahiriza indangagaciro ngo yimakaze indangagaciro z'umuco nyarwanda buriya uba wagiye mu murongo utari uwo kubaka igihugu cyacu abantu bajya babyumva banabimenya nimba uri umuhanzi ukaririmba ibintu byubaka erega waririmba urukundo rugaragaza urukundo rwahozeho mu gihe cy'ubwami habayeho urukundo umwami yarakundaga karambagiza wabiririmba bikaryoha none se Jihad ntujya wumva nk'uturimba muri karaoke ukumva uragakunda niyaba hariho strictire yo kumenya abahanzi hakabaho ikigo kibagenga kandi birahari rwose ariko mu nteko hari umuntu wicaye ureberera icyo kintu uri buze gutanga igitekerezo ikindi nzakora abavugizi ntari nibagiwe abanyeshuri biga ku nguzanyo za leta ni byiza rwose turashimira leta uburyo ifasha abantu mu kwiga buri inguzanyo igira umumaro hari abana tuzi ibyiciro by'ubudehe bigiye bitandukanye hari abari hasi umwana wese arahabwa amahirwe akiga university ariko iyo urangije kaminuza Jihad ntabwo bahabwa igihe cyo kwiyubaka inguzanyo bakwishyuza 18% kwijana y'amafaranga ugomba guhembwa cyangwa 11 aho biri makeye ukibona akazi hahita habaho hagati yawe na banki beridita interveni kabati tuyu muntu twaramwishyuriye ni byiza rwose turanabishima kwa mwarishyuriye abantu ni igikorwa cyiza cyane nuko akibikora kuba natorwa nakora ubuvugizi kuko universite zigenga cyangwa za kaminuza usanga kwiga kwirangiza ari nka 1,000,000 eshatu ariko universite ya leta
irahenze usanga ari miliyoni zirindwi. Nkakora ubuvugizi gute? Amafaranga, uburezi muri leta burahenze. Yego. Burahenze, bugomba kugabanywa. Kuko nimba nabikorera bagomba kugabanya igiciro kugira ngo wa muntu wigishijwe na leta yoroherezwe kwishyura bitamuvunye. Icya kabiri, inguzanyo bagomba kwishyura kuri gatanu. Gatanu ku ijana, burya nta muntu yabangamira yeme. Ni utuntu duke tuvaho, ntumenye ko twanavuyeho. Umuntu akiyubaka. Ikindi, umuntu ukibona akazi akeneye kwiyubaka. Umuntu ukirangiza muri universite yarishyuriwe na leta, nzakora ubuvugizi ajye yitangira kwishyura inguzanyo nyuma y'imyaka itatu. Nyuma y'imyaka itatu buryo umuntu arana abageze hato. Yego. Hanyuma rero mbere y'uko dukomeza n'ibindi bibazo, hari abantu badukurikiye bafite ibibazo, ibyifuzo ndetse n'ibitekerezo bigiye bitandukanye. Mumubaze. Muraduhamagara kuri 07/78/2093, ubundi muduhamagare mutubwire wowe urabyumva ute, urabitekereza gute. Ese wowe ibi bintu sama ari kuvuga yewe rero ariko reka nkubwire. Nyimara sinababwiye nti ngize amahirwe nk'urubyiruko tukagira amahirwe sama gatorwa. Hari indi mpano irimo mwabona. Kuko hari iyo mutarabona cyane. Kuko iragaragarira hehe? Reka nkwereke. Ninyigaragaza barusahurira mu nduru baraje. Kuko dufite abantu usanga aribo bavuga ngo turashaka gukorana n'abahanzi ati ndahari. Emi wabonye jihadi na n'umuryango yashinze mwiza mu gihe tuba turimo twibuka jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Umuhanzi ni iki? Jihadi afite abana bakinana imikino bagakina theater yo kuri stage, bagaragaza situation y'igihugu cyari kirimo, urumuri rubonetse. Turashima ubuyobozi bwacu butavangura. Uri kumva ikintu bita ubuhanzi? Iyo jihadi abikora mamona akwiye guhabwa andi maboko. Ariko urumva icyo kintu kimubamo? Uyu rero ni umunyagihugu mwiza uzi gahunda turimo nziza. Hari ikindi Jihad avuze nk'ubu ngubu njyewe maze iminsi instalking buri muhanzi wese muri iki gihugu wese wagerageje kwitabira amarushanwa ya Trace Award ibihembo. Trace Award murabizi yuko bakuyemo akabo karenge. Kubera ko ibyo wavugaga nta muhanzi wigeze yigishwa bya bindi, ese nakora iki kugira ngo oya basanze n'ababiteguye ibaze ibyo uri kuvuga. Nta muhanzi n'umwe wigeze apostinga byibura ngo avuge ngo tubabajwe no kuba Trace Award itagihari. Kandi Trace mu kuza mu Rwanda hari umurubyiruko ruri buhombere. Icya mbere, hoteli zirahomba. Ba bantu bari baje hano ntago bari buze mureba abantu bari bari muri bigare ntago bigize baze. Icya kabiri, urubyiruko rwari kubona akazi muri abo bantu ntibakikabonye. Icya gatatu, ikindi ni network. Ni network, guhura n'abantu. Guhura n'abantu na wa muhanzi bazanye abantu ngo bahure n'abashoramari. Urabyibuka wa mugoroba wo gusangira n'ababosi? Uri kubyumva? Nta muhanzi ni umwe wigize agaragarayo. Kubera iki? Ntagasobanukiwe se guhura n'umushoramari. Umuhanzi rero ararekwa. Yego, azajyaho n'ingando ubundi kuko mbyumva njye. Leta ikwiye gukora ingando kaba ngo mu mwaka ba jihadi nimba baratojwe bagomba kuzatoza abana bari mu buhanzi i Gatsibo, hakabaho ingando z'iminsi itatu. Buriya ubuhanzi ni ikintu kigomba kureberwa hafi. Ubuhanzi burubaka bukanasenya. Yego cyane. Jihadi tuzi indirimbo zajyaga zikorwa zihembera urwango muri jenoside yakorewe abatutsi. Umuntu akajya muri studio emi akaririmba indirimbo cyane, indirimbo yangisha abantu abandi kandi bakayumva. Ni ukuvuga rero leta ni igice iracyegereza cyane, noneho igomba kugishyiramo imbaraga. Urumva rero mu gihe twari dufite umuntu mu nteko w'umuhanzi azaba azi icyo bisaba kugira ngo umuhanzi akomere, afite indangagaciro, ikindi yumva ishoramari aho rigana. Yego. Reka twumve abantu ku murongo wa telefone. Hanyuma abantu bagihamagara, abantu benshi bafite ikibazo bari kutwandikira bakavuga bati turumva, turabona, umuntu aravuga tukumva turimo, kandi nk'urubyiruko ni twebwe bazaba bagiye guhagararira wenda icyo kibazo mukanya uraza kudusubiza. Ariko kubera icyo atari twe tutazatora nkuko tuzatora abandi. Icya mbere ni ukubabwira ko abazatora nabo bafitiwe icyizere. Urabona uburyo ibintu bizagenda. Hari urubyiruko ruhagarariye urundi. Urwo rubyiruko rwaratowe n'urubyiruko rusanzwe aribo mu nzego z'akarere. Abo bantu nibo bazadutora. Ushobora kuri radiyo uvuga ati Sam nzamutora, ariko utari mu nteko itora. Ni ukuri nshimye icyo cyizere ugiriye umbonamo. Ariko
kubera umurongo mwiza yego wa komisiyo y'igihugu y'amatora ntekereza ko ni mu rwego rwo kugira ngo abo bantu bahagararira abandi ikindi amatora ntatwara igihe kinini kuko tugiye dutorerwa muri buri murenge amatora ntiyazarangira ariko abo ni abantu nabo bafitiwe icyizere kandi bashoboye niba umuntu ahagarariye urubyiruko rwego rw'akarere abo bantu nibo bazadutora mu gihugu muri buri karere hazavamo abantu barindwi abantu barindwi mu gihugu cyose gukuba n'uturere 30 urumva n'abantu 200 abo bantu rero bafitiwe icyizere ntimugire impungenge n'abantu batojwe bafite indangagaciro amatora azagenda neza rwose.